Twayibu, ibi bintu ntabwo uzabishobora. Hey! Harya sha ngo gikize uriya mukobwa, ushobora kumuvaho cyangwa ntabwo umuvaho? Wakavaho uruwe ku izuba rya saa cyenda, mu gihugu bya utamuvaho, njyewe muriho. Uvuze ngo iki ibyo? Na n'ubu uracyavuga wowe. Rwose wapido tukinahura nahise mureka, ni ukuri kw'Imana nahise mureka. Ntabwo nzongera. Yego, ubundi buriya ibintu bishira mu biganiro. Buriya tutaganira muri buriya buryo ntago nari kugira Bikora ibibi. rwose. Nawe ubundi sha bro, ntaribi ariko ntaribi sibyo. Urumva, guhera uno munsi, urumva, Mbana n'ibiraya hano. Nkunobagura, hoya nako uko duhuye nzakunobagura kugira ngo utazabyibagirwa n'undi munsi we. Uruhande rureba ibintu irambata inkoreye, kandi sha maje kubibona, ikimasa cyitonda abana bagihindura ishovari. Uvuze ngo ukisha. Chérie. Oui. Waretse tugaca muri kano kayira kamanuka? Oya, katunyurana n'ubundi bari banantumye. Bari bagutumye ikizi? Bambwiye ngo njye rigenda y'imifungo ibiri y'inyanya nyine tu. None chérie, nta kuntu twazigura hepfo, ko nahabonye bafunga umufungo neza w'inyanya zimwe zamenetse baganje umufungo wa segese bagurisha senga, numva hatarimo inyungu. Gusa nyine yarandanyuze nyine mu kanya mbona inyanya zirahari. Ehe. Aha hantu ko nahahuriye na wa mugabo, twakongera tukahahurira akanyicara, gusa gahunda ni ugusaza Afurika. Ese chérie, ko mbona utangiye kwiyumvira, byagenze gute? Oya, ahubwo tugenda. Buri batinye kunyura muri zino nzira, batinyemo ibiki? Mbwira gute, bazi ko utajya ureba aka kaboko, usibye no kuba natinya n'inzovu ahantu njyewe natinya umuntu. Kubera iki? Nta kintu kiri muri iyi nzira natinya, ahubwo nuko mba numva njyewe ntinya, ariko uzi ko utajya ureba aka kaboko mba mpagaze. Ntinya ahubwo nuko nabonye irimo imikuku igenda inyicira kenshi. Njye nta kintu natinya muri ino nzira. Wagize umuntu duhuriramo akakwiyongoza cyangwa akanyiyongoza, nahita munabagura nibwo wabyumva. Ahubwo tugende, naho ibintu byo gutinya njyewe ntabwo. Nakubwiye ngo iki wa mbwa we? Niba ndi imbwa ndamaze, wowe umugabo usura akamyo. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Ubu nakunoba. Umuntu aba agute se nyine? Mwana, utankanyisha ngo nuko ungana n'umushishi washimye ubutaka ukaba umeze nk'igifenesi cyaboneye ifumbire ku gihe, njye twaserera mwana, twaserera. Waserera nande? We wowe petit, njye twaserera we. Baba we, yamaye inka y'umusheri ibyara batatu icyarimwe, agiye kuyikama atatu. Mama yaka, ruriya ni urushyi. Mbana n'ibiraya. Mbaye. Bikora ibibi. Mwese musore, ko mushinja ko uyu mukobwa umugize amapengu, ubiteretereye amanyobwa? Njye reka reka, jyana rwose, ntabwo natereta amanyobwa. Jyana ibyawe, jyana ibyawe. Ikintu navugana na manyobwa, dore niwe umugize amanyobwa. Ijyanire amanyobwa wawe garafure, ijyanire amanyobwa wawe. Rwose chérie, rwose mbabarira, mbabarira, ndabyemera rwose, nkoze amakosa. Basi ndaguha no kuri aya nyenye yanjye, sibyo?